Reka mbasuze kandi mbifuze gukomeza kugira ibihe byiza nanabaye ikaze mu nkuru y'urukundo idasanzwe ndetse n'ubuzima n'amateka by'umuhanzi Rugamba Sipiriyani wicanywe n'umudamu we yakundaga cyane ndetse n'abana be batandatu muri Jenoside yakorewe Abatutsi umwaka w'1994. Nizere ko amaze gukanda subscribe niba uri mushyashya kuri ino channel kugira ngo tuzagire ikintu na kimwe cikwa njye mugiye kubana nitwa Alpha Sam. Rugamba Sipiriyani yavukiye mu cyahoze ari komine ya Karama, ubu ni mu karere ka Nyamagabe, avuka mu mwaka w'1935. Rugamba yize amashuri ye mu Rwanda, mu Burundi ndetse no mu Bubiligi, aho yakwiye impamyabumenyi y'ikirenga mu by'amateka. Rugamba yashakanye na Mukansanga Daforoze wavutse mu 1944, bashakana mu mwaka w'1965. Uyu mugore wa Rugamba Sipiriyani ubusanzwe yari umwarimu kazi mu mashuri abanza, uyu akaba avuka mu gace kamwe na Rugamba Sipiriyani, bose babarizwaga muri paruwasi ya Cyanika. Uyu muhanzi kandi yanashinze itorero Amasimbi n'Amakombe ririmba indirimbo zisingiza Nyagasani ndetse n'izigisho ku buzima busanzwe, ndetse kugeza n'ubu ngubu rikaba rigihimba indirimbo zifashishwa ahantu hanyuranye. Rugamba kandi yakoze imirimo itandukanye muri Leta, ariko mu myaka ye ya nyuma yaje gukurwa mu kazi k'igihe kitageze kubera ko atihanganiraga akarengana kari ko kose, akabyamagana abicishije mu nganzo ye. Mu byaranze Rugamba Sipiriyani harimo gushishikariza Umunyarwanda kuba inyangamugayo no kugira indangagaciro nyazo zikwiye u Rwanda. Ibi bigaragarira mu ndirimbo zo zirenga 100 yagiye ahimba zirimo Ntumeho, Inda Nini, Jimenya Gusaza Utanduranyije Cyane, Agaca ndetse n'izindi nyinshi. Rugamba yapfuye azize Jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994, akaba we na Mukansanga umugore we bari barabyaranye abana 10 muri Jenoside yakorewe Abatutsi, bapfanye n'abana batandatu, ubu hasigaye abana 4. Ubu Rugamba yibuka nk'umuntu wateje imbere ubuvangazo nyarwanda ndetse akanafasha abakiri bato kumenya uko ururimi rwubakwa. Si ibyo gusa kandi, Kiliziya Gatolika n'abandi bakristu yabasigiye ibihangano by'indirimbo zisingiza Imana zirimo ubuhanga buhanitse cyane. Indirimbo ze n'uyu munsi ntabwo zifatwa nk'indirimbo nziza gusa, ahubwo ubutumwa buzikubiyemo bufatwa nk'impanuro za none, ejo n'ahazaza ku bakuru ndetse n'abatoya. Nago nakwirengagiza kubabwira ko kandi urukundo Rugamba Sipiriyani yakundaga umukunzi we rwatumaga muhimbira imivugo n'indirimbo zitandukanye. Mu mwaka w'1965, Rugamba yashakanye na Daforoza Mukansanga, babyarana abana 10 nyuma yo gutakaza umukunzi we wa mbere wishwe azira ko ari Umututsi mu mwaka w'1963. Rugamba kandi azwiho imivugo n'ibisingizo birata ubwiza hanini yahimbiraga uyu mukunzi we wa mbere witwaga Mukangiro Saverina, nk'icyitwa Basa n'Inyange n'izindi ndirimbo z'ibihozo n'utubyiniriro. Rugamba kandi abinyuje mu itorero Amasimbi n'Amakombe yasohoraga indirimbo zirimo ubutumwa bwo gushishikariza Abanyarwanda kuba inyangamugayo, gushishoza ndetse no kugira ubumwe. Zimwe muri izo ndirimbo harimo nka Ntumeho, Inda Nini, Jumenya Gusaza Utanduranyije Cyane, Agaca ndetse n'izindi. Kubera kutihanganira karengane aho yakarwanyaga hanini yifashije ubunararibonye mu guhanga, ubwo Jenoside yari yegereje yakuye mu kazi ka Leta yari amazemo igihe kinini. Rugamba n'umugore we Daforoza Mukansanga n'abana batandatu babo bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Rugamba yasize indirimbo zirenga 400 zirimo ubutumwa butandukanye, imivugo, ibisigo. Anibukwa kandi nk'umuntu wateje imbere ubuvanganzo nyarwanda kuko yanakoze igihe kinini mu cyahoze ari ikigo cy'ubushakashatsi cya IRCT cyari giherereye i Huye. Rugamba Sipiriyani yahimbye indirimbo nyinshi zisingiza Imana muri Kiliziya Gatolika, anashinga umuryango yise Communauté de l'Emmanuel, umuryango waje gukwirakwira mu gihugu hose n'ubu ngubu ukaba ugihari. Mu mwaka w'2014, Rugamba Sipiriyani yasabiwe n'uyu muryango kugirwa intwari ndetse na Kiliziya isabwa kumugira umutagatifu, ubusabe n'ubu ngubu kirimo burigwaho. Rugamba Sipiriyani n'umuryango we bishwe ku ya 7 Mata 1994, ariko by'umwihariko yibuka ku itariki ya 15 Kanama, ku munsi w'ijyanwa mu ijuru rya Bikira Mariya nk'uko yabisabye umuryango we mbere y'uko apfa. Rugamba kandi n'ubwo yahimbye indirimbo nyinshi zigakundwa n'abatari bake, ntihigeze aziririmbamo, bivuze ko indirimbo ze zose zicurangwa ku maradiyo atandukanye n'ajwi rye ririmo, nk'uko umuhungu we Rugamba Olivier yigeze kubigarukaho. Tugarutse ku nkomoko ya Rugamba Sipiriyani, yavutse mu mwaka w'1935,
avukira mu gace k'icyaro ikarama mu cyahoze ari komine ya Karama muri Gikongoro ya kera ahitwa Muyange ubu ni mu birometero 12 uvuye mu mujyi wa Nyamagabe akaba ari mwene bica kungera Michael na nyirakina ni Teresia yari umwana wa kane muryango akivuka yiswe izina rya Sirikari izina rugambaza kuri fatanyuma Rugamba Olivier umuhungu w'imfura ya Rugamba ubungu afite imyaka 55 asobanura iby'izina rya se yagize ati Rugamba ni izina yihitiyemo kubera ko kera yavutse yitwa Sirikare ariko aza kuryanga yihitiramo kwitwa Rugamba urebye biragoye kumenya impamvu yabyanze gusa nk'uko nagiye mbyumva mu muryango n'ababanye nawe bavuga ko yabitewe n'uko yumvaga Rugamba ari byo rimubereye cyane cyane ko yanabonaga ubuzima agiye gucamo nabwo bwari Rugamba Rugamba Spiriani wanateramaga mu bitaramo n'inyera z'ibwami ku ngoma y'umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yari afite n'irindi zina yari yarahawe muri ibyo bitaramo rya Rwamo rw'Impundu Rugamba kandi wanavukaga mu muryango utarakozwaga ibyo gusenga yabyirutse akunda Imana yize amashuri abanza muri paruwasi ya Cyanika ubu ni mu karere ka Nyamagabe kubera ko kandi mu mashuri abanza Rugamba Spiriani yari ku kigero cy'ubwenge kirinzi cy'abanyeshuri biganaga byaje kuba ngombwa ko bamusimbutse imyaka ibiri arangije amashuri abanza yakomereje mu yisumbuye mu iseminari ntoya y'i Kabgayi izwi ku izina rya Seleo Rugamba wari ufite icyifuzo cyo kuzaba padiri yavuye i Kabgayi yakomereza mu iseminari nkuru ya Nyakibanda ako kandi nasoza ntababwiye kuguhakana Imana no kongera kugarukira Imana byagiye bimuvugwaho ubwo yari mu iseminari nkuru ya Nyakibanda aho yategurirwa kuzaba umupadiri yaje kwiyomora ku myemerere y'Imana ahinduka umuhakanyi Impamvu yaba yaramuteye gutera umugongo Imana na Kiliziya Gatolika ngo ni ibiba ry'urwango byakorwaga na bamwe mu bihaye Imana bo muri icyo gihe cye ndetse n'abo yamenyanye nabo mbere urugero rutangwa ni inyigisho za Musenyeri André Perraudin wari umushumba wa diyosezi Kabgayi hagati y'1959 n'1989 inyigisho z'uwo Musenyeri wari ufite inkomoko mu Busuwisi ziri mu byateye Rugamba Spiriani gutakariza icyizere umwuga wo kwiyegurira Imana afata icyemezo cyo kubihagarika kubera ko yabibonagamo kubi mu murage w'amacakubiri mu Banyarwanda ikindi kandi cyamutiye kwiyomora ku Mana ngo ni uko yari yaracengewe n'igice cy'isomo rya filozofiya cyavugaga ku ihame ryo kubaho kw'ibintu hatabaye hiremwa iri hame kandi ryasigwe n'umuhanga w'umufaransa mu by'imitekerereze ya muntu witwa Jean Paul Sartre ryatumye Rugamba abona ko yari yaribeshye ku Imana ibaho Kuvugwa yahise afata icyemezo cyo guhagarika kuba padira buri imyaka ibiri nk'uko umuhungu we Rugamba Olivier yakunze kubivuga yagize ati papa ntiyashoboraga gukora ikintu gice icyo gihe yahindutse umuhakanyi karundura ku buryo yashoboraga no kukubonana umusaraba akawukuvanamo kabiri Rugamba afashijwe n'abakoloni babiri igihe yakomereje amashuri ye muri kaminuza ya Bujumbura mu ishami ry'amateka yaje gusoza ayo masomo akomeza mu cyiciro cya gatatu cya kaminuza mu Bubiligi Rugamba kandi yigaga nabivangamo ibikorwa by'ubusizi n'ubuhanzi. Ari mu Bubiligi yanahimbye indirimbo nyinshi, anandika ibitabo byinshi, byahurizaga ku gukebura umuryango nyarwanda, yabona gutangiye kuyobora urimo kwijandika mu bikorwa by'ivangura moko ndetse n'ubwicanyi. Nago kandi dushobora kwirengagiza yuko Rugamba Spiriani yakunze umukobwa muhimbira ibisigo, harimo nk'ibisigo byinshi byamurataga, harimo nk'icyitwa Nyamusa n'Inyange ndetse n'izindi ndirimbo z'ibibazo byinshi zigiye zitandukanye. Uwo mukobwa kandi yitwaga Mukangiro Saverina nk'uko tukabivuze haruguru politika y'ivangura kandi yo mu mwaka w'1963 yahekuye Rugamba mwambura umukunzi we wishwe kuri Noheli muri uwo mwaka azira ko yari umututsi ajugunywa mu mugezi wa Mwogo Rugamba wari ubanye neza n'umuryango wa Mukangiro Saverina agarutse mu Rwanda yisemo kuhugumamo maze mu 1965 yishumbusha undi witwaga Mukansanga Daforoza wari mubyara wa Mukangiro Saverina ubwo yagarukaga mu Rwanda yanakoze imirimo itandukanye harimo n'uko yanakoze muri Minisiteri y'Uburezi avuye ahita aba perefe wa Kibuye umwaka umwe nyuma kandi aza no gukora mu cyahoze ari IRST yahagaritse gukora mu 1989 ashakana na Daforoza Rugamba yari yarazinutswe Imana atihuza no kongera kumva mu matwi ibijyanye n'imigenzo ya Kiliziya Gatolika ubwo batangiraga kubana ngo yari yarajujubije umugore we amubaza ku nkeke ariko nyuma byaje guhinduka Rugamba agarukira Imana yiyemeza kutazongera kubabaza umugore we ukundi François Xavier Ngarambe wabanye n'umuryango wa Rugamba kuva mu 1989 kugeza 1994 amufata nk'umubyeyi we ku bwa roho mutagatifu anamufata kandi nk'umuvandimwe we kuko babanye muri Communauté de la Emmanuel komunite yasabaga abantu kubaho mu buryo bwa kivandimwe
François Xavier kandi avuga ko ubwo rugamba Cyprien yagarukiraga Imana ngo yaberana bitewe n'ijwi yumvishe ubwo yari arimo ava kwivuza mu bubiligi uburwayi bwo kutumva no kubura ubushake bwo kurya. Iryo jwi kandi ngo yaryumvishe ari mu ndege ngo ryamusabaga guhinduka. Rugamba amaze guhinduka nibwo yatangiye gukora indirimbo zihimbaza Imana. Nk'uko umuhungu wa Rugamba Olivier abivuga, ngo indirimbo Umurage w'Intore niyo ndirimbo ya mbere yakoze avugamo ijambo ijuru ubundi atajyaga yemera. Ni indirimbo yahimbye asa n'usezera, aho yagiraga ati: "Nindamuka nashye muzabyine sambwe, ariko nanjye iryo juru ryera de nk'inyange, inyamibwa yabasumbye ahora atetse, anegereje ndashaka kuzaryinjiranamo mamiriza." Tugarutse gato ku rupfu rwa Rugamba Cyprien, yishwe ari kumwe n'umugore we n'abana be batandatu. Ubwo indege Habyarimana Juvenal wahoze ari perezida w'u Rwanda yagwaga ku itariki ya 6/3/1994, umuryango wa Rugamba uri mu bishwe ku ikubitiro ubwo Jenoside yakorewe Abatutsi yatangiraga. Rugamba Olivier, umuhungu wa Rugamba Cyprien, avuga ko byari bigoye ko Rugamba yarokoka kubera ko yari yarashyizwe ku rutonde rw'abagombaga kwicwa. Aho yari atuye ku Kimihurura hafi y'ikigo cy'amashuri cya Ifaka, hari ikigo cya gisirikare cyabagamo abasirikare barindaga Habyarimana. Rugamba kandi yaranaturanye na Theoneste Bagosora, umwe mu bategwiye bakanashyira mu bikorwa Jenoside yakorewe Abatutsi. Tariki ya 7/7/1994 nibwo yishwe yashize iminota 30 ahamagaye kuri telefone abana be. Rugamba Olivier na Dorus Rugamba bo ntabwo bari baraye muri urwo rugo, ngo bari baragiye kurwaza nyirasenge i Butare. Ngo kandi bibuka ijambo yababwiye abasaba kuzaba abagabo kuko yari azi neza yuko ari bupfe. Ubwo bazaga kubica, yari yasenga n'umuryango we ndetse yari yanaraye nasohoye indirimbo "Nzataha Yeruzalemu Nshya". Ababishe babanje kubakubita ibibuno by'imbunda, nyuma baza no kubarasa amasasu y'urufaya. Umwana umwe rukumbi yarokokeye aho ngaho ni Sirdar Rugamba. Kugira ngo arokoke, yarashwe isasu bagira ngo yapfuye, ariko aza kuva mu mirambo aragenda abwira abakuru be ko ababyeyi babo bishwe, aza guhunga basanga i Bujumbura. Nta kintu kibabaza mu buzima kanashingura umutima. Igikorwa cyo kumusabira gushyirwa mu bahire ba Kiliziya Gatolika cyatangajwe mu mwaka w'2014, gitangizwa n'abo bahoze bakorana muri Communauté de la Emmanuel. Rugamba yashyize bwa mbere mu Rwanda n'abandi bari bazi ibikorwa bye byiza muri Kiliziya mbere yo kwitaba Imana. Ngaramba François Xavier uhagarariye Communauté de la Emmanuel ni umwe mu bamusabira kujya mu bahire ba Kiliziya. Avuga ko kugeza ubu ngubu urukiko rwashyiriweho kubyigaho rugikomeje akazi. Avuga ko kandi dosiye bisabwa kwizoherezwa i Roma nabo bakabyigaho. Avuga ko kandi nibabona ko ubusabe bufite ishingiro bazashyirwa mu cyiciro cy'abantu bitwa abanyekuzo muri Kiliziya. Nyuma ngo nibwo bazahita bashyirwa mu bahire ba Kiliziya, hanyuma bikazagira nabo bashyirwa mu batagatifu, kuko urwo rwego nirwo rubanziriza kuba umutagatifu. Rugamba Cyprien umaze imyaka 28 yishwe, yibuka nk'umuntu wateje imbere ubuvanganzo n'umuco nyarwanda, kuko yagize uruhare mu gusigasira amateka n'umuco mu nzu ndangamurage y'i Butare. Yaranzwe kandi no gufasha abatishoboye ndetse no kwamamaza ubutumwa bwigisha abanyarwanda kuba inyangamugayo no gushishoza no kugira ubumwe. Reka kandi dusoze n'amateka n'ubuzima bwa Rugamba Cyprien, tumwifuriza iruhuko ridashira, tuboneraho kandi gukomeza gushyira mu ngiro ubutumwa bwiza yifuzaga kutugezaho bwo kwigisha abanyarwanda kuba inyangamugayo, gushishoza ndetse no kugira ubumwe. Reka mbone no mushimire we twatangiranye ubu ubuzima n'amateka bya Rugamba Cyprien, mboneraho kugusaba gukanda subscribe niba aribwo bwa mbere ukigira ngaha, kugira ngo utazacikwa n'ikintu na kimwe mbagezaho umunsi ku munsi. Nitwa Alpha Sam, ndabakunda cyane.